Ahubwo se mbwira. Urumva? Dogiteri kugira ngo akwiyumvemo, arinde niyo abikwereka, murinde iyo mubifata, ubizane, ubike. Mbwira, ni iki cyabayeho kugira ngo dogiteri umuhindure mind? Ese sinakubwiye ubushize uburyo navuye mu maboko ya bariya bagabo? Yego, ko ari we wagukijije. Dogiteri niwe wabigizemo uruhare. Amaze rero mbonye ko amfitiye agatima ko kugira gute, ko kuba yamvana mu maboko ya biriya bihungu bye, ubona ko ari ibisare bya no kundangiza, nahise mutera igipindi, turaganira, ndamubwira ko ibihungu byawe ni ibisambo, nuko mugenza no gutya byanakurya. Ubu ibindi nyungu ufite muri iyi affaire ni izihe? Aba umusaza atangiye kugira gute, guca bugufi. Ndamuganiriza, ndamubwira nti: "Wowe ibyo byangombwa biri, nzagufasha wongere usubirane izina rye ry'ubudegiteri ukomeye." Umusaza mbona amanutse nk'amahwera, atangiye kuba ati Ebana. ati: "Umugabo ibyo ambwira bishobora kuba ari byo." Ndamujyana gake gakeya, amaze kumuhora, njya kubona hatari rwa rusanduku rwuzuyemo ibyangombwa n'ibindi bitabo by'umuzingo ntazi ibyo ari byo. Aba araguhereje. Agenda njonjorera kamwe ku kandi, kamwe ku kandi, kamwe ku kandi, aba arabimpaye. Nicaye ikintu asanga nta na kimwe kiburamo, mpita mpereza Imana icyubahiro. Ni ukuri kw'Imana. Ndavuga nti: "Ndarokotse, birarangiye kuva mvuye mu maboko y'ibi bisambo." Icya kabiri, ukaba mufite ibintu byangombwa, ibintu birasobanutse. Birasobanutse. Ahubwo rero ikigezweho ni iki? Ni uko tugomba kugurisha, twarangiza tukazinga, tukimuka, tukagenda. Wabyumvishe, Fabio? Yego cyane. Turi kumwe? Ngenda hari rwose. Ubu ngiye gushyiraho gahunda y'abakomisiyoneri, itsinda ryabo, ba bandi twajya dukora Ryihariye, ryihariye. Ndemera akantu gatubutse kugira ngo mbone uburyo nabona amafaranga mu buryo bwihuse. Duhite tugira gute, twimuka, twigende. None se njyewe ariko mujye Dusohoke mu mubabarira. gihugu, ntabyo kongera kuba hano muri iyi mijyi. Yego rata, niko bimeze rata. Ariko wowe ntukajya ubona ishitamo ngo ute n'urwo wari wambaye. Ngaha ni Urasohoka inzego. ugende gutyo gusa. Iyo mitungo murayigurisha? None se wabirangije kubikora? Warangije guhinduza Nibyo arimo, ariko Hasi Fabi, bisabi. nawe wimuvuna. Kandi nawe uje ngo tuhite tugende. Oya. Ibyo arimo se natubwire kura niyo Turagenda, akora. Ariko se niba mba mfite n'igitekerezo nabaho ngo Bwavuga twumve, ubwoba bwarakishe gusa. Ndacecetse.